Yes, turizera ko mumeze neza cyane mwese abakunzi ba BTN TV by'umwihariko abakunzi ba Showbiz Trends. Jacobi waramutse. Naramutse neza nizera ko ariko nawe umeze fresh. Ya, nge mumeze fresh, neza. Gahunda ya goma mu rugo nyine yarakomeje. Ejo nabonye bafunze polisi iri kwerekana umutipe ngo bashaka kugonga abantu. Ushaka kugonga abantu mu ijoro ry'amavubi. Baba mutaye muri yombi ariko rana yari afite amakosa nubwo abantu bo bari basohotse ariko nayo yari yarengereye gushaka kugonga abantu buriya ubundi yavugaga ngo akabera nabonye avuga ngo eh twatsinze ariko nimutahe muve mu muhanda mujye kurya ikibazo byagize abo baramukomera nawe aburuka bigenza arahagarara gusa bagati ibintu byakomeye nubwa mbere bira bintu twari tubibonye i Kigali so mtipe nyine we yaje afite umuvuduko ukabije pe Modoka yagenderaga nko mu ijana hari ashaka kugonga abagenda muri ino minsi n'abantu bagenda mu muhanda kuko kuba ntekereza ko babazi yuko nta bandi bantu benshi bari mu muhanda agatwara imodoka ukagira ngo se niki wagira ngo abari gukina game wagira ngo ntagaba biba biri real ubwe se n'umuntu ari gutwara gutya ziko hari abantu bari mu muhanda wenda bari gutana n'amaguru cyangwa se ashobora no gukugonga n'umuntu nyine cyangwa agakorana accident ubwe nyine mujye mugabanya umuvuduko niba arahugera ugende kare mbere yuko amasaha gufata kugira ngo ugende wiruka bagende rwose kare ko buri icyambere n'ubuzima byose riga ni ukubera ubuzima kugira ngo barebe ko ubuzima bwacu twagira ubuzima buzima nyine ko icyambere buri hano ubuzima udafite utari muzima se modoka wayitwa Ubuzima buzima nibwo tubifuriza hanyuma tubaha ikaze aho uherereye hose buri kureba BTN TV by'umwihariko kuri kureba Showbiz Trends uyu ni umunsi wo kuwa kane igihe hariho amakuru atandukanye menshi ariko kubw'umwanya dufite uyu munsi turibanda ku nkuru nkeya ntuzigucikwa banabibonye ku busanzwe ntago dusanzwe dukora amasaha dukora guhera saa 5 ntago buri munsi tuzaba dukora amasaha no guhera saa 5 ahubwo nuko haba hari nka gahunda iba yatumye twegeze imbere gatoya kuko byose ni kubw'impamvu zo kugira ngo tubagezeho amakuru kandi ibintu birusheho kugenda bimera neza cyane uyu munsi Showbiz Trends tujika tugaruke ku nkuru y'umwe mu bahanzi bakomeye bakomeye nuvuga niwe mu banyarwanda bira tuzi bafite amazina akomeye muri muzika singa nimero ya kabiri niba atari ya ntago abantu benshi hari n'abantu batazi ko ari umunyarwanda by the way cyane ko adakorera umuziki we mu Rwanda ikindi nta nubwo aririmba mu Kinyarwanda ariko afitanye isano rinini n'u Rwanda kandi na warabyemera n'umunyarwanda afite n'izina ry'irinyarwanda yes bo nta wundi Stromae nta zina ry'irinyarwanda gira Stromae nta rinyarwanda gira bo nta wundi bamwita Corneille Nyungura numwe mu bahanzi b'abanyarwanda bakorera mu muziki wabo mu gihugu cy'u Burundi no ku mugabane w'u Burayi ejo bundi nyuma yuko ari yashize igihe kinini rwose asa nk'utavuga ku Rwanda cyane ejo bundi ubwo amavubi nawe yatsindaga nawe yagaragaje amarangamutima ye yagiye kuri Twitter agira ati amavubi Let's go. Yes, ubwo yizihizaga insinzi rero kimwe n'umburi munyarwanda wese aho yarari yatunguye abantu benshi ari usibyo ko atari no gutungurana ahubwo yongeye kugaruka muri ya mod abanyarwanda twongera kumwibwa koko naye hari ikindi turamusaba abantu benshi bajye bamusaba bavuga ati noneho turi kwibona ko bimeze neza uri muri karongo kamavubi muri kano kanya ushobora kuzaza gutaramira abanyarwanda bagukunda abantu bahise babona ko nubundi nubwo ataba mu Rwanda ariko urwanda kirufite ku mutima ndese bituma nyine abantu batangira kumubwira ati uzaza utaramire mu Rwanda uzaza utaramira abanyarwanda nayo mavubu na yarebe face to face abubonane nabo kuko turamukunda kwanza dukunda umuziki we abantu benshi baramukunda rero abantu bahise babonera aho gutangira kumusaba ko yazaza gutaramira mu Rwanda ariko we ntacyo yigeze abivugaho na cyane ko muri ibi bihe turimo ibitaramo bitemewe ariko buriya please igihe bazafungura ibitaramo byemewe mu Rwanda COVID-19 ivuyeho tubabarira utubwire ko uzemera ko
uzaza kudutaramira kuko turagukumbuye kandi turagukunda dukeneye kumva umuziki wawe still ariko hano mu Rwanda muri concert. Yes, ubwo rero reka dutegereze turebe wabona buriya ibihe byaguma mu rugo nibirangira cya COVID ihise wabona zadukubita ga surprise nka Karastromae yadukoreye. N'abantu batari bazi ko ari umunyarwanda. Yes, n'abantu batari bazi ko ari umunyarwanda ariko ni umunyarwanda 100%. Yes, nuko yagiye burayi kubera ikibazo cy'amateka nyine mwese muzi yabaye mu Rwanda mu 1994. Rero nyuma yuko umuryango we wose wari umaze gupfa arohoka kubw'amahirwe ahita nabona ariko kubera iki tutajya tumushyira mu banzi bakoreye umuziki wabo muri diaspora mu banyarwanda bakorera muzika muri diaspora sindamenya impamvu atajya ajyamo impamvu ishoboka yuko nta ndirimbo y'ikinyarwanda ririmba kuko no mu ndirimbo ze ntago wakumva mu kinyarwanda nta jambo ry'ikinyarwanda ndumva mu ndirimbo zakorera byashoboka ngo wenda byashoboka kuko we nawe cyane unarebye ntabwo u Rwanda wenda atangiye kugaragaza amarangamutima ko rufite ku mutima ubu ngubu ariko mbere rwose wabonaga na watara umuntu wari kubimenya ko nyina ari umunyarwanda. Yes, urumva wasanga wenda niyo mpamvu izamo ariko reka twizere ko buri ubwo yatangiye kugaragaza amarangamutima hari icyo bizatanga. Hanyuma nkuko twababwiye hari gahunda nyinshi ziteganyijwe kuri uyu munsi zigiye gukurikiraho mu kanya gatoya. Utemerewe gucikwa. Mutemerewe gucikwa kabisa mutagomba gucikwa pe kuko ni ibintu bifitiye akamaro twese muri rusange. Reka dusoreze kuri iyi nkuru ya Butera Knowless. Ejo bundi mu minsi mike ishize Butera Knowless yateguje abakunzi be ko agiye gushyira hanze indirimbo nshyashya ariko ntiyavuga izina ry'iyo ndirimbo ahubwo ahita asaba abamukurikira kuri Instagram arababwira ati hagira ufora izina ryayo yaravuze ati izina ryayo ritangizwa n'inyuguti ya pa yonyine arangije asaba abamukurikira kuri Instagram arababwira ati ngaho nihagira ufora izina ryayo ubifora azatsindira ibihumbi ijana by'amafaranga y'u Rwanda. Platine rese yandika ngo yitwa Platine. Abantu nyine bagiye bandika amazina agiye atandukanye ariko biza kurangira ku munsi w'ejo bundi n'ejo bundi. Yes, Knowless ahise ashyira hanze izina ry'iyo ndirimbo. Iyo ndirimbo nshyashya igiye gusohoka yitwa Papa. Yes, yitwa Papa. N'umuntu wabitsindiye nubwo tutarabasha kumenya neza uwari we, mwabibonye muri kubona poster yayo aho ngaho kuri screen zanyu. Indirimbo yitwa Papa iriho umukobwa ndetse n'umusore. Yes, ifoto y'umukobwa n'umusore bona basa nk'abari amaze kwipima ko atwite. Ntekereza ko wenda yarasanze atwite birashoboka. Hanyuma urabona poster yashyizeho avuga ati now let's finish what we started my people. Mureke bantu banje mureke dusoze ibyo twatangiye. Many of you guessed the name of my new song but of course I had to choose one. Mwese mwahise mwagiye mufombora amazina atandukanye ariko ngomba guhitamo umwe. So there is this one lucky guy called Nizeyimana Froduar Nizeye niwe wayatsindiye. Yaramaze gukomentinga izina ryayo mu masegonda 41 nari mwibaze ko habuze gatoya ngo nawe ayabure kuko ryaragiye kubitangaza. Yes, uwo type rero niwe watsindiye amafaranga ibyo bihumbi ijana. Hanyuma ikintu twagaruka kuri iyi nkuru kuri iyi ndirimbo ya Knowless tugitegereje itarasohoka. Knowless nge mbona atagikora umuziki awushyizemo imbaraga cyangwa atagiha abakunzi be nk'ibyo yabahaga. Sinzi uko ubibona Jacobine, gusa njyewe ku bwanjye mbona Knowless ntabwo akiduhata imiziki, ntabwo akidukorera nyine umuziki wavuga ngo ni uwo kugira ngo akompete cyangwa akomeze azamure izina rye. Akora nk'umuntu wamaze kugerayo, warangije nyine ibyo yagombaga gutanga yarabitanze, ari poze, aratuje, ari gukora noneho gake gake kugira ngo tutamwibagirwa agapfa kuzana akaririmba aho ngaho. Ariko ubona ko koko ntabwo ashaka gukomeza kuzamura izina rye kuko ukurikije indirimbo bari kuduha n'uburyo ziba zikoze ntabwo rwose wavuga ngo ni umuntu ufite gahunda yo gukomeza kuzamura izina rye.
Icyo navuga ku bwa mbere na mbere ntaravuga kuri icyo waruvuze nahera kuri indirimbo izina ryawe ryitwa Papa. Indirimbo yari ikwiriye. Yes. Ngo nta indi ndirimbo ndumva iririmba kuba Papa. Nyinshi zavuga. N'abantu benshi basohoye indirimbo ejo bundi na Jules Sentore yarimbaga kuri mama bandi b'umuntu. Abantu benshi babahanzi bagenda bibanda kuri mama cyangwa se ngo akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu. Nibyo koko ariko ntabwo twakwibagirwa n'umubyeyi w'umugabo cyangwa se Papa. Iki kikaba ari igikorwa cyiza yakoze ku bwanjye nka Norris kuba yibutse na wa mubyeyi. W'umupapa cyangwa se w'umugabo nawe yamuhaye agaciro. Ntabwo ndamenye ibirimo ariko ibyo ari byo byose ntago ari bimusenye ni bishima cyangwa se bishimageza Papa. Hanyuma ikuri cyo waruvuze ntekereza ko igituma dosora indirimbo nyinshi nturebe kuri Knowless gusa ikintu cyose nge nahita mbishyira muri Kina Music. Urabona ntabwo Kina Music ni label itari gukora cyane kwa kundi buri wese yasohoraga indirimbo nyinshi yifuza. Turahera kuri nuko waruvuze butera n'ubundi. Yaba we nubwo indirimbo ziwe zidasohoka ntago hari hashize igihe player imaze neza. Hari hashize amezi ane asohoye yitwa. Ntago ari igihe gitoya. Ariko nanone kuri rebo yose nureba buri muhanzi wese usibye wenda Platini sinzi niba nawe yarasinyemo uretse ko tumubona kenshi ari muri Kina Music ariko abandi bose basohora indirimbo gake ngo abantu baheruka kumubona ryari. Yes, gusohora indirimbo gake itsoke wenda niyo strategy yabo kuko urumva yashize amezi ane asohoye iyitwa Player. Mbere yaho naho hari hashizemo nk'andi mezi ane cyangwa atatu asohoye yitwa Nyigisha. Yego. Yes, ibintu nk'abi. Urumva range ashyiramo ntabwo ari nini cyane. Ariko ikibazo ni kureba karite y'ibintu atanga n'uburyo byakirwa muri public. Uretse kuvuga ngo wenda yakoze izina mu minsi yashize ari byo kigenderaho ariko ubu ngubu tugiye mu mibare tukareba indirimbo Knowless amaze wenda nk'umwaka akora ntabwo ari za ndirimbo bavuga ngo ari gushaka gukompeta cyangwa ari gushaka kuzamura izina rye rigere rimenyekane wenda no muri East Africa kuko ntabwo turebye tugereranyije ubu ngubu umukobwa umuhanzi kazi twavuga mu Rwanda uri wari on top ni Knowless sibyo ni umaze igihe ni umaze half 10 years mu muziki ariko se izo 10 years mu muziki reka turebe izina rye ryagarukiye hano mu Rwanda gusa erega ntabwo twamenya intention yari afite wasanga we yaratangiye umuziki avuga ati nimenywa n'abanyarwanda that's enough bizaba bihagije ubwo rero ari ibyo ngibyo twabona abahanzi bo hanze avuga ngo nge mfite impano igomba kugera kuri buri umwe wo ku isi umuhanzi Billy Abed yari inza saza agikora amahits kandi no muri Afurika n'umunyafurika muri RDC akora ibihangano bikoze rwose nyine uvuga ngo yego ariko mu Rwanda ntago ndamenya igituma abahanzi niba amenyekanye mu Rwanda gusabira hagije sinzi niba hari imbibi tutagomba kurenga nk'umuziki nyarwanda cyane cyane izisaha Knowless umaze imyaka 10 mu muziki ntabwo izina rye ryagakwiye kuba riri hano mu Rwanda gusa kandi koko riri hano mu Rwanda gusoko dukurikije uko turi kubibona ni umustari hano mu Rwanda. Umuntu rero nka Knowless yagakwiye kuba ari umukobwa uri presenting a music y'u Rwanda nkuko wenda dufite Medi uri kugenda azamuka umunsi ku wundi ubu twagakwiye kuba dufite n'umukobwa uri kugenda nyine nawe uri kugenda kuri iyo range uri kugendera kuri iyo ritme yo kugira akomeza azamuke kandi umuntu wagakwiye kuba bishobora cyangwa ari kuri iyo level afite ibisabwa byose afite ubushobozi afite label afite umugabo nawe uba muri industry unamushyigikira bakorana umunsi ku wundi ariko kuba izina rye rikiri hano mu Rwanda gusa ni ikibazo keretse avuze ati njyewe ntabwo n'ubundi kwamamara hanze ntabwo byari biri. Noneho rero eritse kubona n'amasaha ari kudufata reka dusabe buri mukobwa wese uri mu muziki noneho tujye kuvuga
kubakobwa buretse wifata umuziki wawe ntaguciye mu ijambo urabona impamvu twazanye Knowless impamvu twari twagarutse kuri Knowless no kugira ngo turebe nimba dufite abahungu bari kugenda bazamuka abakobwa bo bari kuyihe level reka dusabe Jeff ku buhanga bw'ibyuma hari akantu nateguye urabona reba kuri YouTube channel ya Knowless iyo screen muri kubona ni YouTube channel ya Knowless indirimbo yaherukaga mu mezi ane ni player if the views ibihumbi ijana na cumi na bibiri ni ikibazo ku muhanzikazi nka Knowless urumva umaze 10 years muri game abahanzi bose baza bubaha abanzikazi bubaha yego ntabwo yagakwiye kuba afite views ijana na cumi n'ebyiri mu mezi ane sibyo aho ngaho ikibazo sinzi aho wenda twakirebera nimba twakirebera muri karite y'ibintu akora ahanini yes nimba twareba urabona iyo ni player yaherukaga mbere yaho indi yaherukaga mu mezi arindwi ni inyigisha nayo still iri mu bihumbi magana abiri muri ubu ngubu umusore wacu arakora indirimbo mu mezi abiri ikagiye uburebye muri iyo range hafi urabona ni korone ebyiri zigeza mu mwaka wose mu mwaka wose indirimbo zose Butera yakoze nta n'imwe byibuze igejeje kuri views ibihumbi magana atatu kandi ngo niwe mukobwa ukuriye abandi mu Rwanda ako nta kabazo hanyuma Jeff twereke akandi gakurikiraho kugira ngo yes iyi ngiyi urabona aha ngaha ni Sheebah Karungi yego impamvu nashyizemo Sheebah ni iki ni ukubera ko hari igihe uyu mukobwa yigeze gusaba Knowless featuring Knowless ari ugezwe arabwiye you know what yes. Icyo gihe Knowless yari hit ari kuzamuka uyu mukobwa Sheebah yamusabye collab Knowless arayimwima ariko uyu munsi ntekereza ko Knowless ari we wajya kwinginga Sheebah kugira ngo bakorane indirimbo urumva icyo ni ikibazo ngaho reba indirimbo ya Sheebah iheruka views ifite urebe niza Knowless urahita ubona ko ibintu byat kandi yaje nyuma ye urumva icyo ni ikibazo reka dusoreze kuri aka kuri uno mukobwa wundi uyu yitwa Zuchu ni umukobwa wo muri Tanzania uyu mukobwa nta n'amezi atandatu aramara yes atandatu bashobora kuba ashize kubera ko bamulonshinze mu mpera z'ukwezi kwa gatanu k'umwaka ushize urumva reka tuba ariko wenda amaze amezi arindwi muri game amaze amezi arindwi mu gihe Knowless amaze imyaka icumi sibyo reba views afite mu bihangano bye afite audio aherutse gusohora imaze icyumweru ifite views miliyoni ebyiri n'ibihumbi ijana abangaba ari audio gusa abangaba bakobwa nibo Knowless yagakwiye kuba ari gukompeta nabo izi saha ntabwo Knowless yagakwiye kuba ari umuhanzi ukiri gukompeta n'aba bakobwa turi kubona bari kuza mu muziki cyane wacu yagakwiye kuba ari kuri iyi level yo gukompeta muri Africa wenda duhere muri East Africa yes aba ni bakeya dushyizeho kubera ikibazo cy'amasaha ariko barahari benshi aba ba Femi One bose tubamenye ejo bundi bo muri Kenya ariko urebye ahantu bageze ntabwo Knowless yakurikira so ikibazo ni iki ibintu bavuga ngo biriya bihugu biturusha ngo umubare w'abaturage ibyo simbyemera kuko music ubona ku bwacu turazireba reka niba njye nshobora gukurikirana Zuchu ntago ari uko mba muri ntabwo ari uko mba muri Tanzania ntago music igendera ngo igihugu cyanyu gifite abaturage benshi ikindi gifite abaturage bake nimba Medi ashobora gushyira hari indirimbo ikarebwa na miliyoni mirongo itatu u Rwanda dutuye na miliyoni cumi na zingahe ni ikigaragaza ko izo limit z'umubare w'abaturage nta hantu zihurira na music ahubwo ikintu kiba gikwiye ni uko twakora tugakora dushaka gukompeta tukisunga n'andi maboko y'abandi ese competition competitors dufite ni bande ntago dufite aba competitor mu Rwanda gusa yes ntago no muri South Africa niba urenze u Rwanda bamaze kukumenya wowe yatangira uhangane n'abandi agura uyu munsi Knowless yagakwiye kuba akiri umuntu wo gukompeta na Marina reka mvuge ntago Knowless yagakwiye kuba ari umuhanzi kazi wo gukompeta na Marina uri kumva ntabwo agakwiye kuba ari umuhanzikazi wo gukompeta na Rine Sano nabo ni abahanga barabizi ariko experience afite n'igihe amaze mu muziki n'ubushobozi afite yagakwiye kuba turi kumubona ku yindi level yisumbuyeho nka ziriya zabara abakobwa bandi twagiye tubona nako ngako twagombaga kubabwira reka dutegereze iyo ndirimbo papa ya Knowless ariko nyabuna
n'abahanzi namwe mushyire hakanyu mureke gukomeza kutubeshya besha muri kuba star a domicile ibyo by'ubustar a domicile ejo bundi twaravuze ngo amavubi byo kunganya turabirambiwe n'abahanzi ejo ni kwa gatano tuzabazanira andi makuru azaba ari gutrendinga cyangwa se ari kuvugwa hirya no hino haba mu Rwanda ndetse no hanze nizera ko ku munsi w'ejo tuzagarukira no hanze y'igihugu cyacu cy'u Rwanda hanyuma mwakoze kubana natwereka mukomeze mukurikirane gahunda zindi za BTN TV Shimire Jeff Niyonzima ari kuri technique na mutekinisiye wa mbere umwe ku mubumbe wakoze cyane n'abantu mwese mwadukurikiye abantu mwese twabanye muri Showbiz Trends mwakoze nakagaruka naho ku munsi w'ejo kuwa gatano mukomeze mukurikire ibiganiro bya BTN TV. Yabacu uruganda rwenge inzoga za mu bwoko bwa Jini rwa Hingovu General Limited ubu twamaze kubashyirira ku isoko ubundi bwoko bubiri bwa likeri zacu harimo nka New House Hometown zije zunganiriza zisanzwe ku isoko arizo nka Nguvu Jini Castro Jini Medari Rabiant Jini Ridi Warage GNC Karabu Whisky ndetse na King Voduka. Nabyo mwifuza gucuruza likeri za Nguvu General Limited mwaduhamagara kuri telefone ngendanwa 07 85 30 81 52 cyangwa 07 78 33 52 52. Byoherwe n'ibinyobwa bya Nguvu General Limited. Igisubizo cy'inzozi zawe. Waruzi kwa tumiza.